Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe bene data tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana mu mwanya ukomeye mu mwanya twubaha ijambo ry'Imana turarikunda kuko ni ingirakamaro twamaze gusobanukirwa agaciro karyo mu buzima bwacu ijambo ririmo byose ibibiri irimo byose dukeneye byatubeshaho neza byatuma tubaho ubuzima bwubaha Imana kubera ko niki Imana idushakaho ishaka ko tubaho ubuzima buyubaha ubuzima bwubaha Imana ubuzima buyihimbaza ubuzima buha Imana icyubahiro niki Imana idushakaho nicyo yaturemeye nicyo yadushyiriye mu isi byari kugira ngo tubeho ubuzima buyihimbaza ubuzima buyihesha icyubahiro rero Imana imaze kurema umuntu ibyishimiye ntabwo ariko byageze nyine Satani yarabivanze irazitandukanya umuntu n'Imana ariko Imana irakomeza ikunda umuntu Imana iradukunda nubwo abantu bagenda bateshuka nubwo bagenda bava mu byiringirwa ariko urukundo rw'Imana ku muntu rurakomeje Imana iradukunda bene data tujye tubiha agaciro Imana itwitaho migambi yayo ni myiza kuri twe ibyo yibwira kutugirira ni ibyiza ntabwo ari bibi Imana yacu ishimwe cyane rero Imana yaduteguriye ijambo ryayo nakoze kuza mu materaniro Imana ibahe umugisha ni byiza cyane Imana irabikunda ikunda ko duterana ikunda ko duterana tukaganira tukayishima irabikunda yewe tukayiha n'ibyifuzo irumva kandi igasubiza murabizi ibihamya birahari Imana yacu niyo gushimwa ibihe byose rero mwakoze tugiye kumva icyo Imana itubwira ariko mbere yo gusoma ijambo ry'Imana Imana yampaye reka tubanze dusenge Imana turagushima kuko uri urukundo Imana idukunda urukundo rwinshi turagushima kuko watuzanye mu nzu yawe Imana kandi ukaba watuzaniye ibyiza gusa wakoze wakoze kudushoboza wakoze kubana natwe mu mwanya tumaze mu nzu yawe ugize neza kudushyitsa muri uyu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe Imana nawe ni umwanya dukunda ni umwanya mwiza reka ijambo ryawe rimanikire kutwubaka kubaka ubugingo bwacu kubaka imitima yacu twe tugiteze amatwi aka kanya tugubwe neza n'abazaryumva nyuma nabo n'abazagubwe neza twese tujye twumva mwami ibiturutse iwawe bituganisha heza bitwubaka rero nawe ugiye kuvuga ijambo ryawe nciye bugufi mwami ntaba ari njye ahubwo icyubahiro kibi cyawe ngwino uganire natwe tuguteze amatwi ubwiza bwawe bugaragara aha hantu byose tubisabye mu izina rya Yesu amen tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana rero Imana yaduhaye kuvuga kuri uyu munsi nk'uko mubimenyereye turarisoma tugasoma ijambo ry'Imana uko riri ijambo ry'Imana rirasobanutse tukaryumva tukumva ko icyo ribibiri tubwira uyu munsi rero turasoma mu rwandiko rwa mbere rwanditswe na Petero igice ni icya mbere turahera ku murongo wa gatatu tugeze ku murongo wa 12 reka tuhasome mu izina rya Yesu umutwe w'amagambo haranditse ngo ishimwe ry'ibyiringiro by'agakiza Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ari nayo se ishimwe kuko yatubyaye ubwa kabiri nk'uko imbabazi zayo nyinshi ziri kugira ngo tugire ibyiringiro bizima tubiheshejwe no kuzuka kwa Yesu Kristo tuzabone umurage utabasha kubora cyangwa kwandura cyangwa kugajuka ariho namwe mwabikiwe mu ijuru mwebwe abarindwa n'imbaraga z'Imana kubwo kwizera murindirwa agakiza kiteguwe kazahishurwa mu gihe cy'imperuka nicyo gituma mwishima nubwo hari bukwiriye kumara igihe gito mubabazwa n'ibibagerageza byinshi kugira ngo kwizera kwanyu kugaragare ko kurusha izahabu igiciro cyinshi kandi izahabu nubwo ishira igeragereshwa umuriro
kandi kugira ngo kwizera kwanyu kugaragare ko ari ukukuri, amaherezo kuzabahesha ishimwe n'ubwiza n'icyubahiro ubwo Yesu Kristo azahishurwa. Uwo mukunda mutamubona, kandi nubwo none mutamureba muramwizera. Nicyo gituma mwishima ibyishimo byiza bitavugwa, kuko muhabwa agakiza k'ubugingo bwanyu, ariko ngororano yo kwizera kwanyu. Abahanuzi bahanuye iby'ako gakiza barondora n'iby'ubuntu mwari mugiye kuzahabwa babishimikiye. Barondora igihe icyari cyo n'ibimenyetso byacyo byerekanwaga n'umwuka wa Kristo wari muri bo, agahamya imibabaro ya Kristo itari yaba n'ubwiza bw'uburyo bwinshi bwari bugiye kuyiheruka. Kandi bahishurirwa yuko batabyiyerekewe, ahubwo ko ari mwe babyerekewe. Ibyo none mumaze kubibwirwa n'ababwirije ubutumwa bwiza, babwirijwe n'Umwuka Wera woherejwe ava mu ijuru, kandi ibyo abamarayika babigirira amatsiko bashaka kubirunguka. Iri ni ijambo ry'Imana rikomeye riri kuvuga ku gakiza. Agakiza twahawe, agakiza twaboneye muri Yesu Kristo, Umwana w'Imana. Rero iri ni ijambo rivuga ibyiringiro by'agakiza dufite. Bantu mwakijijwe, bantu mwakiriye Yesu nk'Umwami n'Umukiza w'ubugingo bwanyu, bantu mubihagazemo neza murahirwa. Kuko agakiza ni ikintu gikomeye. Agakiza ni ikintu gikomeye. Twakijijwe umujinya w'Imana, kubera ko twari abanyabyaha. Ngo bose bakoze ibyaha ntibashikira ubwiza bw'Imana. Yesu rero yarakoze. Yesu yarakoze kwemera gusiga ubwiza yarafite mu ijuru, akaza mu isi kudupfira. Yarakoze cyane, yakoze ikintu cy'agaciro, yakoze ikintu gikomeye. Tujye tukizirikana igihe cyose, tujye tukibuka igihe cyose, tujye tukimukundira. Yesu tujye tumukunda cyane, kubera ko yakoze iby'indashyikirwa. Kwemera gusiga ubwiza mu ijuru, agasiga icyubahiro, akaza mu isi mbi, isi yuzuye ubugome. Yarabeyizi, yarabibonaga, yarazi ko bazamwica, bakemera kaza. Yesu yarakoze, aduha agakiza rero, aradupfira, turokoka umujinya w'Imana, twinjira mu buntu bwa Yesu, twinjira mu rukundo rw'Imana, aduhuza n'Imana, turongera tugira ubusabane n'Imana, turongera twegera Imana, Imana irongera iratwiyegereza, irongera iradukunda. Yesu yarakoze. Iby'aka gakiza rero ngo abahanuzi barabihanuye, babihanura mbere bitaraba, baramubona, babona ko azaza kandi agakiza isi. Babibona atari bo ngo babyihanurira ubwabo, kuko Yesu yaje batakiriho, ahubwo babyeretswe ku bwacu, babyerekwa ku bwacu uburyo azaza akabana natwe, agafata ishusho y'umuntu, akaba muri twe, akatwigisha, nyuma agasohoza misiyo ye yo gupfa urupfu rubi rwo ku musaraba, ariko kugira ngo abazamwizera bose bahabwe ubugingo buhoraho. Rero harababanye na Yesu, harababaye muri ubwo buzima, barimo intumwa ze, abigishwa, aho yagendaga aca abona bo igihe cyabo bakibayemo, nk'uko Bibiliya nyine ibitubwira. Twebwe rero turi mu gihe cyiza na none cyo kumwizera, nubwo tutamubona, nubwo tutamubona, nubwo tutamureba, ariko turamwizera, turamwiringira. Twizera igikorwa yakoze ku musaraba, twizera urupfu rwe, tukizera izuka rye. Ibyo turabyizera n'umutima wacu. Rero ngo turi abanyamahirwe, turi abanyamahirwe, kuko tumwizera tutamureba, tukamwiringira tutamubona. Ni umugisha ukomeye nk'uko Bibiliya yabivuze.
iyo byiringiro dufite ni ibyiringiro bikomeye cyane. Aka gakiza duhagazemo karakomeye, Imana ishimwe, kuko ibyiringiro byacu ntago ari iby'ubusa. Tuzamubona Yesu, tuzamubona Yesu, tuzabana nawe Yesu, azatugororera. Imana ishimwe, tubihagararemo dushikamye. Ntihagire ikiduca intege, ntihagire ikidukamura oya, ntihagire ikitunamura oya, tubigumemo. Bahanuzi barabihanuye, babihanura mbere bitaraba, bahanura n'igihe cyabyo, n'ibimenyetso bizaranga icyo gihe barabihanura mbere, mbere cyane. Igihe kigeze birasohora, biraba, avukira mu isi. Imana ishimwe, barabyerekwa, berekwa ko n'umunezero uzaba nyuma yaho, berekwa ibyishimo bizaba ubwo Yesu azaba ahuye n'itorero, ahuye n'umugeni we. Ibyo byose barabyeretswe, kandi Yesu nawe kuva kera kose umunezero ngo ari kuzabana n'abantu. Ibyo niyo byari ibyishimo byo kuva kera kose, nizo zari inzozi ze, umunezero ari kuzabana n'abantu akishima. Nubwo Satani yari yabivanze, nubwo Satani yari yabitobye, nubwo Satani yari yazanye nk'igisika cyo kudutandukanya n'Imana, ariko Yesu yagumye kuri gahunda ye, yagumye ku mugambi we, nawe yagumye ku cyo yiyemeje, munezero we wo kuzabana n'abantu abitsimbararaho, afata icyemezo ntakuka cyo kuza kudupfira kugira ngo wa mugambi we uzagerweho, kugira ngo wa munezero we azawugereho. Ni byiza cyane. Dufate urugero rwa Yesu, uko umunezero wari kuzabana n'abantu agahora abitekereza, yibaza icyo yakora kugira ngo azabane n'abantu, kandi wako agikora. Natwe mu mitima yacu tujye duhora tugambirira kuzaba mu ijuru, tujye duhora tugambirira kumunezeza, gukora ibyo ashaka, kugira ngo nyine natwe tuzabane nawe muri uwo munezero. Imana ishimwe. Ngo yihanganiye umubabaro, yihanganiye imibabaro y'isi, yihanganiye umusaraba w'isoni. Kandi ijambo ry'Imana riravuze ngo natwe ngo tujya tugaragara nk'abishimye tukanezerwa, nyamara ngo twari dukwiye kubabara, tubabazwa n'ibigeragezo dushamo, tubabazwa n'ingorane tugenda duhitamo, tugenda tunyuramo. Ariko kubera ko agakiza kari muri twe, kubera ko Yesu ari muri twe, tukabaho ubuzima bwishimye, tukabaho ubuzima bunezerewe, atari uko ibibazo bibuze, atari uko ibigeragezo bibuze, ahubwo agakiza muri twe gatuma twishima. Imana ishimwe. Hangaye ijambo ry'Imana ryabivuzeho. Mu by'ukuri ngo twagomba kubaho tubabaye, kubera ko turi mu isi mbi, turi mu isi y'imibabaro, turi mu bibazo, turi mu bigeragezo, tugenda duhura na byinshi, ariko ibyo ntabwo biduca intege. Iyo dutekereje Yesu ibyo yanyuzemo, tugatekereza urukundo yadukunze, natwe twishimira kuzabana nawe, tugaca hejuru y'ibibazo, tugaca hejuru y'ibigeragezo, tukabyima agaciro, tukishimira agakiza turimo, tukishimira kuzabana na Yesu. Bene Data rero, tujye tunezerwa, twishime kuko tuzabana na Yesu kandi turi kumwe nawe. Uwo ngo niwe uturinda. Agakiza gatuma ngo aturinda, agakiza twakiriye gatuma turinda. Imana ishimwe, ndahakunda cyane ko turindirwa mu gakiza. Yesu ari muri twe, Yesu uri muri twe araturinda, aratureberera. Ibyo ndabikunda, turi abanyamugisha, turi abanyamahirwe kuba Yesu atureberera, kuba Yesu aturwanirira, kuba Yesu aturinda. Ni ibintu byiza cyane, ni ibintu bishimishije, kubera ko twebwe abantu turi abanyantege nke. Hari ibyo tutabona mu isi y'umwuka, hari ibiduhiga tutabona. Ubu hanze hari ibintu byinshi cyane, mu isi y'umwuka habamo ibintu byinshi cyane, hari ingabo nyinshi ziturwanirira. Satani nawe ntabwo aba yoroshye, ingabo za Satani nazo ziba zishinyitse, ziba ziri kurwana inkundura ngo zitumareho hari, ariko ingabo za Yesu zirakomeye. Imana ishimwe. Icyaduhumura amaso twabibona, tukabona uburyo turinzwe, tukabona uburyo Imana iturwanirira, tukabona uburyo Imana itwitaho, twabibona tukanezerwa. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Ngo barabihanuye,
abihanura mbere bitaraba eh bahanura gakiza tuzabona none tukarimo eh mani shimwe nabo ngo bari buzu ya kugakiza bari buzu umwuka wa Yesu babihanura bari buzu imbaraga za Yesu ega Yesu yahozeho yabayeho kuva kera niwe wabakoreshaga wahanuzi jambo ry'Imana ryose rishingiye kuri Yesu yahozeho mbere hose nyuma araza yereka abantu bana nabo asubira mu ijuru turamwizera turi mu gihe cy'umwuka wera niwe utuyoboye yaramuduhaye Imana idufashe cyane Imana iduhe kumvira umwuka tujye tuyoborwa n'umwuka dukora ubushake bw'Imana ibintu turimo ni ibintu byiza ahangaha tujya gusohoza twasomye ngo abamarayika nabo bafite amatsiko yo kuzabona umugeni wa Kristo bafite amatsiko yo kuzareba uko bizagenda ubwo tuzaba turi kumwe n'umwami wacu Yesu babifitiye amatsiko urugamba turwana mu isi bararubona bakabona ntabwo rworoshye byose barabibona ariko bafite amatsiko y'umunsi mukuru uzaba Imana idufashe kubihagararamo neza jambo ry'Imana ryavuze ngo turabanyamugisha cyane turabanyamahirwe kubera ko turamwizera tutamureba twizera Yesu tutamubona jambo ry'Imana kaba ngo hahirwa abizera batabonye twizera ijambo rye kuko ari ukuri twizera ubuhanuzi kuko bwaramuhanuye bumuvugaho mbere ataraza igihe kigeze birasohora rero abantu ntibakavangirwe abantu ntibakumva amajwi abaca intege abantu ntibakumva amajwi bavuga ngo ibyo barimo ntabwo bifite ishingiro ishingiro rirahari n'ibyahanuwe kuva kera kose igihe cyabyo kigeze birasohora nibyo duhagazemo turi mu buhanuzi Imana ishimwe turi mu byahanuwe turi mu ijambo ry'Imana dufite ibyiringiro bizima bitadukoza isoni kandi bihamya birahari bifatika birahari Imana yakoze birahari bidukorera birafatika buzima tubayeho burabigaragaza buzima bw'umunezero nawo waca mu ngwane kukaragwa n'umunezero umunezero Yesu atanga tugomba kubamo turabana b'Imana nubwo turi mu isi nubwo turi kubaho ubuzima bumeze nk'ubw'abandi turi guca mu bibazo bimeze nk'iby'abandi ariko turi abana b'Imana muri iyi si dushobora no gusuzugurwa muri iyi si dushobora no kwangwa dushobora kudahabwa agaciro ariko turi abana b'Imana uko niko kuri turi abana b'Imana Yesu niyerekanwa tuzasa nawe Imana ishimwe ibyo tujye tubimenya tubeho ubuzima bunezerewe tubeho ubuzima bwishimye kubera ko turi abana b'Imana turi abana b'Imana twizera umwami Yesu igikorwa yakoze ku musaraba turakizera cyane twizera ko yadupfiriye ibyo kubimenya kubyizera biduhesha kuba abana b'Imana rero turi mu byahanuwe kandi byarahanuwe birasohora Yesu yavuzwe kera yavuzwe mbere ko azaza agakiza isi agahisa agakiza byarabaye tubirimo igihe cyarayasubira mu ijuru atwohereza umufasha ariwe mwuka wera ubu niwe utuyobora niwe uyoboye itorero mwuka wera niwe uturangaje imbere mwuka wera niwe utunihira iminiho myinshi mu ijuru mwuka wera ari mu isi yewe abana b'Imana mubimenye rero ntimukisuzugure bene data turi mu kuri turi mu kuri kw'ijambo ry'Imana tubihagararemo neza duhamye Yesu tutajegajega tumuvuguka kwari n'intwari mu ntambara yakoze iby'ubutwari Yesu arakomeye icyo tukimenye arakomeye nubwo tutamubona ariko mu buryo bw'umwuka turamubona mu bifatika turamubona ibyo dukorera bitwereka ko ahari turabibona bene data Imana ibahe umugisha ukumva ijambo ry'Imana mwakoze kuza mu nzu yayo iri ni ijambo ry'Imana risubiza mu ibyiringiro duhagarare mu mwanya mwiza wo kuba muri Yesu nawe ayo muri twe ubundi dukore ubushake bwe tuyobowe n'ijambo ry'Imana kandi tube mu buzima bunezerewe
turi abana b'Imana, tubeho ubuzima bunezerewe, ubuzima bwishimye, ubuzima bwiza mu rwacu ruhande, tugerageze kubana n'abantu bose amahoro, turangwe n'urukundo. Ibyo ni byo Yesu adushakaho, tugira umutima w'imbabazi, tworoherane. Ubwo ni bwo buzima bw'abana b'Imana, ni bwo buzima bwa Gikristo, nicyo Yesu adushakaho. Imana ibahe umugisha. Imana turagushima kubwo ijambo ryawe ryiza, ni ijambo ritweretse ko turi mu kuri, turi mu gakiza. Yesu warakoze, warakoze kuva mu ijuru ukaza mu isi mbi, warakoze kudupfira, icyubahiro ni icyawe. Rero Umwuka Wera akomeze kutuyobora, Umwuka Wera akomeze kuduha kuguhesha icyubahiro mu byo dukora byose, tuyobowe n'ijambo ryawe, kandi Umwuka Wera akomeze kugwaza imitima yacu, dukomeze no kuri kugira ibyiringiro bifatika kandi bikomeye, kuko twahisemo neza. Urakoze rero, iri jambo rifashe imitima yacu, n'abazaryumva nyuma nabo bazafashwe naryo. Twese dukomeze tuguheshe icyubahiro, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. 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 Yesu niwe nshuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sima.